Tubaha ikaze ikumenya Dani iyo ni Kiliziya imwe tugiye ku mateka ya Mutagatifu Kleofasi wahuye Imana. Kleofasi ni umwe mu bigishwa ba Yezu yahuye nabo ku nzira igana Emawusi igihe bo bari bavuye Yerusalemu ku cyumweru cy'izuka rya Nyagasani. Aba bigishwa bombi ntibamumenye mbere na mbere, yabanje kubasobanurira impamvu y'ibabara n'urupfu bya Kristo, nyuma basobanurira ko Kristo agomba kuzuka mu bapfuye. Ariko igihe basobanuriraga babaga bijimye mu maso, hari ibyo batashoboraga kumva neza mu bwenge bwabo. Bageze ku icumbi baramwinginga ngo agumane nabo. Igihe bari ku meza Yezu amaze kumanyura umugati yahinduye umubiri we, barahumutse baramumenya, ariko ako kanya ahita azimira. Nabo rero bahise basubira Yerusalemu kubwira intumwa ko babonye Nyagasani, ubwo tubisanga mu Ivanjiri ya Luka 24:13-35. Icyo kimenyetso cy'imanyura ry'umugati kandi cyabahumuye amaso, kinavana umwijima mu bwenge bwabo. Mutagatifu Yeronimo avuga ko Kleofasi yabyaye Mariya umugore wa Kleofasi. Uyu Mariya akaba ari we witwaga Yakobe, ukunda kuvugwa ari kumwe na Mariya Madalena aje gusiga imibavu umurambo wa Yezu. Akavugwa kandi muri abagore batagatifu bakurikiraga Yezu. Abo rero mu Ivanjiri bitwa abavandimwe ba Yezu, mu by'ukuri bari babyara. Kleofasi rero niwe wabwiye Nyagasani ko ari we wenyine utuye Yerusalemu utaramenya ibyabaye kuri Yezu. Icyo gihe ntiyamenye ko ari Yezu ubwo abwira. Igihe Yezu yabasobanuriraga amabanga y'ububabare n'urupfu n'izuka bye, umutima wa Kleofasi nawo wagurumanaga ikibatsi cy'urukundo rw'ibyanditswe bitagatifu. Yarashakaga kugenda akunda Kristo. Mu nyandiko ya Eusebeka Yezariya yanditse agendeye ku byavuzwe n'uwitwa Josibe, umwanditsi uzwi wavukiye Yerusalemu, akaba yarabaye hagati y'ijana 115 avuga ko Kleofasi yaba yaravukanaga na Yosefu umugabo wa Bikira Mariya. Ibi bikaba byumvikana ko yari se wabo wa Yezu, akurikijwe uko abantu babibonaga mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 10:3, Yohani umutwe wa 19:25. Kleofasi bamwitiranyaga na Cropasi na Alufeyi so Yakobo muto, intumwa. Bavuga ko Abayahudi bamwiciye imbere y'umuryango w'inzu yasangiriyemo na Nyagasani kuri uwo mugoroba w'izuka rya Kristo. Yishwe atewe amabuye amaze guhamya ko Yezu ari we Kristo wahanuwe n'abahanuzi. Bageka ko kandi uriya mwigishwa wundi utaravuzwe izina wari kumwe na Kleofasi yari umuhungu we Simewoni, akaba yari mwene se wa Yezu. Uyu Simewoni akaba ari we wasimbuye Yakobo intumwa ku butware bwo kuyobora Kiliziya ya Yerusalemu mu mwaka 73 igihe ingoro ya Yerusalemu yari imaze gusenywa. Kiliziya Gatolika yizihiza Mutagatifu Kleofasi ku itariki 25 Nzeri. Mutagatifu Kleofasi udusabire.